mwinshi bihamya ko Imana yanjye ari imbaraga n'Imana ihambaye muri byose ihora ikeneye imbaraga. Murakoze. Iyo ngiyo ni imwe mu zo nzayobora mu nshyashya. Murakoze cyane. Bacho twihishe agaciro kuko agaciro k'igikorwa n'abantu n'imbaraga babishyizemo. Tubaje kubashimira mwese abahagarariye ibitangazamakuru bitandukanye, radiyo, ibinyamakuru byandika, ndetse tunashimira n'abaterankunga b'iki gitaramo Mango. Turabashimira, bashimira na Konka Group. Mu by'ukuri nk'uko dusanzwe dutegura ibitaramo, iki gitaramo rero twagitekerejeho twumva kigomba kuba gifite umwihariko ukomeye. Ni mu mpera z'umwaka, mpera z'umwaka haba iminsi ibiri isa n'ikomeye cyane ku bantu: umunsi wa Christmas n'umunsi wa Bonani cyangwa se ni Bonani cyangwa ari Kinyarwanda tuyita Bonani, ari mu Faransa ni Bon Ane. Rero iyo minsi ko ari ibiri, abantu baba bakeneye celebration, bakenera kwishima. Bamwe hari n'abantu bishima kuri Christmas bakayishimira, ugasanga atari n'abakristo, ariko ni ibintu byagiye abantu mu mitima y'abantu. Ariko twe nk'abakristo twashatse gushyiraho uyu munsi kugira ngo tuzahore twibutsa abanyarwanda cyangwa abatuye isi bazakurikirana iki gikorwa ko uyu munsi tutagomba kuwishimira gusa kubera ko ari mu mpera z'umwaka. Ni umunsi tugomba kwishimira kubera ko ari umunsi w'amateka ku bakristo bemera Yesu Kristo, abantu bemera Imana. Ni umunsi udasanzwe, niho itangira ryo kuducungura nk'abana b'abantu. Ni processus, ni umunsi wa mbere tugomba kwishimira mbere yuko tugera ku gucungurwa nyako, ariwo munsi wa Pasika. Murabizi hari abahanzi bagenzi bacu cyangwa se amatsinda yizihiza umunsi, bakora konseri umunsi wa Pasika. Twe twahisemo rero gukora konseri ku munsi w'ivuka rya Yesu. Rero icyo tubashakaho cyangwa se icyo tubifuzaho ni ugukangurira imbaga y'abanyarwanda n'abatuye mu Rwanda kugira ngo uyu munsi dutegura ari wo ejo, abantu bumve ko ari umunsi uremereye kandi ari umunsi w'ingenzi ku Banyarwanda. Ikindi cyongeyeho, intego ya kabiri abantu ni ukwishima, kuko intego izina ry'iki giterane ryitwa Christmas Celebration Celebration. Rero ntitwifuza kubona abantu bajya guselebura basanga bivuyemo izindi ngaruka mbi: ubusinzi, abantu bakarwana mu tubare, abana bacu tubigisha umuco mwiza ibyishimo nanone birimo inyigisho, ibyishimo birimo inyigisho ijambo ry'Imana. Muri iriya konseri turimo dufitemo umuvugabutumwa w'ijambo ry'Imana. Turizera neza ko hariya tuzahasoroma imbuto nyinshi, tuzahakura uburere bwiza, tuzahakura amagambo ashobora kubaka umuntu n'urubyaro rwawe ukaba ari umurage mwiza. Rero mu by'ukuri nk'abanyamakuru cyangwa se itangazamakuru, muzi ko itangazamakuru ni imbaraga zikomeye, haba mu nzego zose. Igihugu kigera ku kubara runaka, media rero igira umwanya utari kure cyane, niba atari uwa gatatu n'uwa kane sinibutse neza, ariko media igira imbaraga. Ntabwo twakora ikintu rero tudahamagaje izo mbaraga ari bo mwebwe Imana ibaha umugisha. Ikibazo mwakwifuza kubaza tubahaye ubugari kugira ngo muze kukitubaza, ariko intego ni izo nari mvuze. Twateguye konseri dukeneye kumenyekana, yumvikana. Icya kabiri no gusobanurira abantu impamvu y'iyi konseri kugira ngo ibyo bintu bisubiremo nonaha,
uwagira icyo atumvise yatumvise araza kubimbaza kuko nari nabivuze mbere igihe ngo iyi kose muhawe ikaze rero muri iki kiganiro imana ibamugisha murakoze amen urakoze kibonke turakurikizaho umwe mu baterankunga b'iki gikorwa tubwiye ishusho yacyo uko kimeze ariko bamwe mu bantu baduteye inkunga cyangwa se bashyigikiye kino gikorwa bahera kuri mango bagira icyo babwira abantu bari hano se kuki tubona muri ibi bintu byagenze gute murakoze nkuko natangiye mbibwira nitwa Eric Niyomugabo nkaba mpagarariye ikigo cya Mango Mango Telecom nkuko wenda mu byumba natangira mbanza gusobanura Mango icyo ari cyo ubundi nkabona kujya gitumye nyine turi hano so Mango rero ni ikigo ntabwo ari ikigo gishaje ni ikigo gishyashya gitera cyangwa se gifite intego yo gucuruza interinete nibura ku banyarwanda bose bivuga ngo intego yacu ni ugucuruza interinete ya 4G kandi tukaba dushaka ko nibura izagera ku banyarwanda bose nk'uko na leta yacu ibyifuza so ni muri urwo rwego rero natwe nka Mango ntabwo twaguma mu bucuruzi gusa tugomba no kwegera n'imana nayo ikabidufashamo kugira ngo natwe izo gahunda dufite izo ntego dufite izagere kuri zizagere ku ndunduro tubifashijwemo n'imana ubwo rero niyo mpamvu ni muri icyo rero igitekerezo twagize guhura n'aba bantu mubona hano ni ngombwa ko dukorana atari uburyo gusa bwo gutera inkunga ariko harimo n'uburyo bwo gushimira imana tunayisingiza ndetse tunayereka ibyiza twagezeho mu mwaka w'2018 ndetse na 2019 kuko niho twatangiye kuvuga ngo kuva 2018 kugeza 2019 urebye nta myaka ibiri ishize ni umwaka umwe n'amezi gutyo ariko urebye aho Mango igeze ku hantu hashimishije kandi heza so niyo mpamvu turimo kwishimira imana dufatanya n'aba bavandimwe bacu tubatera inkunga mu buryo bwose bushoboka kugira ngo igitaramo cyabo guhimbaza imana kwabo zagende neza kandi natwe imana ikomeze ibane natwe muri bizinesi zacu bakire uhagaze kanka agira ikintu abwira abo bantu n'umuntu uri muri timu yo ku mutaramo yita yuko murakoze ibyo uhagarariye konka ariko konka igira porojegi nyinshi rero bahisemo kuzana porojegi y'ibinyobwa ya big kora ibinyobwa bidasindisha ibinyobwa byiza ariko akaba atari ubwa mbere dutera inkunga turatera inkunga kenshi kuko dukunda gukorana rero uhagarariye konka ndumva nabakangurira kuzaba kuri ibi binyobwa kuko ni ibinyobwa byiza kandi bidasindisha bikwiriye gukoreshwa mu gikorwa nk'iki ngiki cy'imana undi muntu ugiye kwakira abasanzwe mubona ibitaramo hiringi itegura hari manajimenti turi kubona nshyashya tutadusanzwe tuyizimo harimo merisi uri guhegereza muza timu merisi yatubwiraho gatoya impamvu yaje muri hiringi kugira ngo batemere kino gitaramo kugira ngo n'abandi banyamakuru baze kubona aho bahera bumva murakoze cyane nk'uko video babivuze nitwa Habarugira Jean Merci mu by'ukuri nk'uko mubizi ingingo y'ubushobozi ni abaririmbyi umwanya wabo akenshi bawumara bitoza imiririmbire kugira ngo konseri izagende neza niyo mpamvu navuga ko baratwitabaje kugira ngo tubafashe muri manajimenti mu bijyanye na sawundi
mu bijyanye no kubashakira aho gukorera heza ndetse no gukorana hafi na hafi namwe abanyamakuru. Navuga ko ntabwo nta kampani navuga dufite, ariko vuba bidatsinze nizera nashidikanya ko turayifungura. Nkorana n'undi musore bita Shyaka Jean René, ntabwo ari hano hagenda n'ishinga narimo, ariko muri make ni uko niko bimeze. Twe turiho turabafasha mu rwego rw'imitegurire. Murabizi nk'uko nabivuze, baba bahuze bahugiye muri kanseri mu mirimbero kugira ngo izagende neza. Niyo mpamvu rero baba bakeneye abandi bantu babafasha mu rwego rwa management. Murakoze. Ndabona turi bakeya, yageze umuntu abajije ikibazo bagahita bagisubiza ibintu byihute, kandi mugerageze kubaza ibibazo bigufi n'abasubiza nabo basukoresha umwanya muto. Dushigaje iminota cumi n'ingahe nk'icumi kuri nari navuze, tugerageze kwihuta. Ufite ikibazo ni karibu, yabaza agapointinga n'umuntu yifuza ko agisubiza. Usanzwe tubamenyereye mu bitaramo bitandukanye mujya mukora, icyo uyu mwaka gifite umwihariko watuma kuri Noheli abantu babibereye mu birori bakeneye kuba bari kumwe n'ababo bavuye hirya no hino, umwihariko urimo watuma umuntu areka kuba ari kumwe n'abantu be mu rugo akaza mu gitaramo cya Healing ejo kuri Noheli. Ubwo mwagira icyo kitubwira. Noneho nshaka kubaza umuntu wo muri Mango, kubera icyo mwahisemo Mango, ese imiryango irakinguye no ku yandi matsinda y'abaririmbyi ku giti cyabo bimeze gute? Ikibazo cya mbere wabajije ngo yatuma umuntu areka gukomeza mu kindi gitaramo nanone cy'imiryango, kuko buriya munsi uko nabivuze hari iminsi ibiri mu mpera z'umwaka ibikomeye ku miryango, umunsi wa Krismasi ndetse n'umunsi wa Bonani. Impamvu ibyishimo buriya ku isi biratandukanye, ni amahitamo. Hari umuntu uzatekereza kunezererwa ari kumwe n'abavandimwe be, cyangwa akajya mu kabare, cyangwa akajya mu mahoteli akicara agasohokana n'umuryango. Ariko hari abandi bantu bahari benshi dufite mu Rwanda, ibyishimo byabo bikomeye ari ukuba imbere y'Imana. Kuba imbere y'Imana twebwe nka Healing Worship tubifata nk'umunezero urenze indi minezero yose ushobora guhura nayo mu isi. Ni n'umunezero n'ibyishimo bitagira izindi ngaruka mbi. Nta ngaruka mbi wahura nayo ku isi yo kwishimira mu mwanya, ahubwo uhura n'ingaruka nziza. Rero ayo mahirwe tugomba kuyatanga mu gihe nta bindi bitaramo byakundaga kubaho. Twe Healing twabitekereje gutyo muri ubu buryo. Umwihariko ni uko abantu bagomba kuza guhaha ibyishimo mu mitima yawe, ibyishimo bidafite izindi ngaruka. Murabizi mu mpera z'umwaka ari polisi y'igihugu ari na leta urwanda ikangurira abantu kwitwararika, kubera ko haba harimo ikintu kitagenda, impanuka nyinshi zidasanzwe, abantu batakariza ubuzima. Rero ni igitaramo umuntu atatakarizamo ubuzima, ni igitaramo ahubwo umuntu yakungukiramo byinshi. Uwo mwihariko rero uraremereye kuri twe, kandi ijuru hari abarinzi bavuga ati ijuru ryarakaranze, hari ibiryo biri gukaragirwa mu ijuru. Ibyo natwe turabyemeye. Mu by'ukuri muzaze, hari ihahiro rikomeye kuri uriya munsi, hari umunezero udafite ingaruka mbi muzabona. Sinzi nimba mbashije kubisubiza kuko wabajije. Tuzaba dufite amasimukadi ya 4G, tuzaba dufite telefone, kuko buriya dufite na telefone,
za dufite routers ndetse hari na tablet z'abana nuko abana bari no mu bihuko nazo zizaba ziri hari so tuba dufite rero tente hanze hafi abazi kuri Dove Hotel uriya muryango neza winjira waruguru tuzaba dufite iyo tente ifite ibara rya mango nyine na logo za mango muzamubibona hari abakozi bacu barimo batanga izo produit ariko tuzaba turi kuzicuruza ikindi nk'uko mwabyumvise mu bitangazamakuru cyangwa se no mu minisiteri yagiye atambuka ku bantu bazaba binjiye ba VIP nabo bazabona simukadi ya mango iriho ndetse na package y'ibihumbi bitandatu muri tike bazabishyuye so nyuma yaho rero urumva bazaba batinjiye kuri VIP cyangwa bakeneye izirenzeho akeneye nka simukadi irenze imwe cyangwa ebyiri eshatu bazazigura kuri tente yacu z'abantu